önemli. Önemli bir şey. Akademiye gel. Anlatsın. Basıboza, Kuvaşıgıra, Fethi Nibrahim, Minat Bey. Muhafızı, Kazakum Ekanı'nın iyi işizi. Nadi Kureyş'e ya, Nadi Kureyş'e Muskayı. Nadi Kureyş'e ama. Abandi Mayalı Tufaşıcı. Gutunga ya, Yego ya, Çabuk ya, Mekoba. Mu by'ukuri muraba gaciye kandi muraba bakomeye cyane hari abantu benshi baturuka hirya no hino ndashimira cyane cyane diaspora bagiye baduhamagara bakatwandikira amasevisi kuri WhatsApp kuri Facebook kuri Instagram batubwira yuko hari ibyo bakora bakatwereka amafoto ibyo cyane cyane abo muri diaspora batwereka byinshi bagiye bigira kuri iyi cano yacu guteka n'abari mu gihugu ndashimira cyane cyane nk'abantu bari mu Butare mu ntara y'Amajyepfo hari no kwibuka ibintu bagiye bakora hari abari mu Majyaruguru hari abari hanze mu Mujyi wa Kigali bagenda batwohereza amamesaje atandukanye kuri WhatsApp baraduhamagara baratuganiriza batubwira ibyo bakora batwereka mesaje batwereka WhatsApp batwereka amafoto y'ukuntu hano bashya mu bikorwa ibyo twabigishije rero duhugura abashefu b'amahoteli abashefu b'amaresitora abantu baba mu ngo bakeneye kwifata neza abantu bose baba agaciro kandi ni bo y'itariki yacu rero hamwe no kumwe kate twagerageje uko dushoboye twatanyije hamwe namwe muri iki gihe kitoroshye cyane cya coronavirus imbere yaho kwifata kwirinda kwitwararika kumvira amabwiriza y'inzego z'ubuzima iz'umutekano iby'agaciro ku banyarwanda kwihesha agaciro kwiteza imbere kwiga imyuga guteza imbere igihugu cyacu guhora ikora ibikorwa bitandukanye tufatikanyije rero turi imbere kandi turayoboye mu bijyanye n'ikoranabuhanga n'igihugu cyangwa se nk'u Rwanda rushobora kugira ahantu rugera natwe rero turi iruhande rwanyu turi hafi yanyu kugira ngo twigishe abanyarwanda urubyiruko kwiteza imbere no gukora imyuga gukora imyuga iciriritse ifite inyungu ibasha kutujyana mu iterambere rirambye turi inyuma yanyu rero ushaka kwiga ashobora kuza aha ngaha tukamwigisha ashobora kuduhamagara tukamugira inama kuri imishinga iciriritse iteza igihugu imbere nayo iteza imbere turahangaha kubera mwebwe rero twakoze byinshi cyane mwakoze like mwakoze share turabashimiye cyane kandi turabakunda turi inyuma yanyu turi imbere yanyu turi impande n'impande mukomeze rero duteze imbere kandi nurira kuri iriya video ugerageze ukore kuri subscribe ukore share uvuge uti byibuze aba bantu bari kintu natwe bakoze hari icyo bigomwe baritanze bakoze ibikorwa byiza by'indashyikirwa mu bitwereke noneho tugire morale tugire motivasiyo tugire ahantu twagerana kandi tuzamukane twese uyu munsi rero dufite abatindiye tugiye gukora ikintu kidasanzwe kuri neza za breke zimaze n'indo kurera zimaze n'indo kurera rero nta kintu gikora turaza ngo bajye amavuta yayo yacu kuri kintu kuko kuza n'aho hakaba hano zaho rezonyo amavuta make yayo Thank you.
ushyiramo agafuka gake kugira ngo ugere kuri ibi agasa gusa Ketchup bıçı tane. Bu ayın en son bıçı var. Şunu da deneyeceğim. Aí tá o sauce mix. Tá só uma coisa mix, eu não sei, né? Brete, eu já tô muito gura. Ali com o chama a pé de sauce. Eu tô lá, tem que ficar por isso, né? Porque faz de muco, vamos fechar com o sauce. Que sauce? Ushakurisha umuceri, ushakurisha ibirayi, ushakurisha imboga ku ruhande, ushakurisha ufitifiti, kimwe n'ibyo ngibyo, kose bigatukura. Rero ngira ngo urabona ukuntu ya meatball yacu aba ari isosi nziza yajemo isosi tuyatujemo isosi kandi iryoshye urabona ko yasa neza birashoboka yuko ushaka gukoresha izo kompanyi zitandukanye ugakoresha umuceri ushobora kurisha umuceri ushobora kurisha ifiriti sinibizi ushobora kurisha ibirayi bitogosheje ushakurisha imboga ushakurisha byose ushakurisha igitoki ushakurisha kawunga ushobora gukoresha umunyigi rero iyo ni ibanga ry'isosi iyo utetse isosi nk'uko watetse n'ikibora ukumva umwanya nk'iminota nk'icumi ugatungota gutya ni kwa ngo wa mufa uva muri za mitibora cyangwa se muri za bureke ukagira ngo kwinjira muri ya sosi yawe n'ukumva ya sosi kiguru icyo bivuze rero ufite ibintu byinshi cyane byo kurisha ubutaha hari ibintu bitwa cyangwa byitwa rezantire cyangwa se ibiryo by'ibanze ufata mbere yuko ufata purisipari aha ngaha rero tuzaberekamo uburyo ushobora gutegurira abantu batekera nk'ubungubu ariko waba ufite ibindi bintu wabahaye imbere bya bintu bituma abantu bagira apeti abari kunywa akantu muri saro abanywa ji abanywa icyayi abanywa biya bazinywa kunywa wayini kunywa wisike gusa ariko bagasanga ugasanga ari ikindi kintu bafashe nubwo kibatera apeti ku buryo avuga ati ngiye kurya kuko niteguye kurya twaberetse rero ibyo twakoze dukoze isosi nziza tumeretse uburyo ushobora guhindura inyama ushobora gufata inyama ukazisya cyangwa se ukazagura viyadashe ukazikoramo isosi ugategura ku muceri ugategura ku birayi ugategura ku ifiriti ugategura ibintu ni byinshi cyane byo kwiga n'ibyo gukora ni byinshi twakoze byinshi twakoze ibintu byiza turabakunda cawo cawo.